ndabrezanya preza kandi turakwikunda turakwifuza amaro n'imigisha yego yego murakoze rusaza murakoze turabashimye cyane ukinyuza mu duhe ibitekerezo nk'ibi by'inyamibwa ni byiza cyane iby'inyanga mugayo ryahamye ndagira ngo uzatuyobore rwose tuyobore neza kandi imyaka itanu n'abandi baze bagire mu kirenge mu cyawe yego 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 murakoze cyane turabikunze turabishimye kandi turabibemereye ubusabe bwanyu bufite ishingiro kuri byose apana kuri bimwe n'uwo mugenzi wawe mwice taranye ukuri bumoso muhe ijambo nawe atanga icyifuzo cye ndabona amanitse agatoki nabonye zoom yawe idakora neza ariko dushobora gukoresha WhatsApp birakunda birakunda satellite za ruda ariko zirarege nta kibazo nazo twazikoresha dukoresha satellite za ruda ubutumwa buhita butambuka direct kubafite code za ruda yego ndabona ugifite agahira hiro uracyamanitse agatoki hari ikindi wongeraho bana barafinda search ku Fred wiriweho uravugana na Ben Mugisha umunyamakuru wa radio rumuri nagira ngo nkubaze nimba ushobora kuza kutwemerera tukaganira kuri uyu mugoroba mu kiganiro na radio rumuri tuvuga kuri uku gusenyerwa kw'abaturage batari mu misozi ihanamye cyangwa mu bishanga bariho bararira ayo kwarika wakora ubushakashatsi kuri icyo kintu waba ubishoboye kuri uyu mugoroba tukaza kuganira urakoze cyane byari Ben Mugisha umunyamakuru wa radio rumuri sawa sawa nta kibazo radio rumuri murazwi neza muharanira uburenganzira bwa muntu kandi muharanira ukuri birumvikana ubushakashatsi turabufite bwimbitse kuri ibyo byose usobanuye haruguru hariya n'ibyo udasobanuye uraza kubisobanukirwa mu mwanya niduhura satellite za ruda ngiye kuziregera muri radio urumuri yanyu abadukurikiye bagende babaza ibibazo bahamagare kuri iyi nomero iri munsi ku gasaraba 257 384 6262 mubaze ibibazo byanyu mwifuza mutange ibisubizo ku bibazo mwumva mwagira uruhare mu gukemura mutange ibitekerezo byanyu n'abafite ibibazo by'ibigugu mu bibaze abafite ibisubizo namwe mu bitange abafite ibitekerezo namwe mu bitange muhawe ijambo kandi muhawe ikaze kuko muri kwiriye mumeze mute muraho murashima Imana nk'iyo ugiye kureba abantu bamwe bigira bakomeye bakigira inama rero si iyo barebye abandi babareba nk'abatagira ubwenge mbese hariho umuntu umwe nk'aho bavuga ko ari wuzi ubwenge cyane ese kuvuga ati abandi ni ibyondo nk'ibyo kwitegereza ngo wakwicara mu byondo uri umuntu uzi ubwenge rwose nk'ibyo kwitegereza ari umuntu w'umusaza ufite ubwenge ushobora no kwigisha ba bandi ubwenge mbese ngo inyoni nkuru niyo yishiya inkuru intoya kuguruka none ahubwira ngo ari we yigisha intoya kuguruka ahubwo yaturebye nk'abatagira ubwenge ariko buriya n'ibihe ibihe bigenda bihinduka kandi buriya ntago aribo mana kandi kuba bagize amasa bagihumeka ntago aribo barushije abandi imbaraga benshi bari bafite imbaraga baragiye ariko buri gihe kiriyo kandi igihe kizagera buri gihe kiriyo twihangane tumenye ko Imana ishobora byose ahubwo igihe n'umunsi ntago biragera ariko bizagera ibihe bizahinduka tubone abawuzi badukunda n'abazi bakunda barubanda rugufi mazige nkuri tubyine insinzi nziza atari ingiyi yo kutubeshya Imana ibamera amahoro n'imigisha yego n'abandi mwese mufatire kuri urwo rugero mutanga ibitekerezo byanyu nomero twazitanze muhamagaraho mwese ku isi yose
ntihagire uwinigana ijambo kuko twe ntituniganye ijambo muri headquarters z'abaruda kuri satellite ziraregeye. Muhawe ijambo kandi muhawe ikaze nanone.